tayari Uburusiya busohoye itangazo ryerekana ko ingingo zikomeye zigera ku 10 Ukraine higomba kuba byanze bikunze kuzubahiriza ibashe kuba ya intambara yabo yahita ihagarara ni ingingo 10 turi kubona kuri page zigizwe n'impapuro 6 ariko muri bino bintu ko ari 10 harimo ibitapfa gushoboka yuko Perezida Zelensky yahita yemera kubyubahiriza niza ku matwi yawe hanyuma tubashe tujyane mbigusobanurire. Ministeri y'ingabo yavuze ko yiteguye guhita ihagarika iyi ntambara ya Ukraine ariko mbavuga ibintu 10 bigomba kugenderwaho kugira ngo Ukraine intambara yabo ibashe guhagarara. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Very Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu ngo tubane muri aya makuru mbagezaho atari hivumbi. Ibyiza cyane niba ari ubwa mbere waba ugeze kuri televiziyo yacu ngaho dukandire subscribe vuba na bwangu hanyuma sharinga ayo makuru ku nshuti zawe nabo babashe kujya badukurikirana gatanu kuri gatanu sangwa wowe turahorana gatanu kuri gatanu shira kuri stati yawe ya Facebook, Twitter ndetse na WhatsApp noneho usangize bagenzi bawe aya makuru. Turihuse tugiye kwinjira muri aya makuru reka nizere ko mwese muri tayari ntugerageze kuva kuri Paparazzi ntiza ku matwi yawe noneho ubundi ukomezanye muri aya makuru tayari. Uburusiya busohoye itangazo ryerekana ko ingingo zikomeye zigera ku 10 Ukraine higomba kuba byanze bikunze kuzubahiriza ibashe kuba ya intambara yabo yahita ihagarara ni ingingo 10 turi kubona kuri page zigizwe n'impapuro 6 ariko muri bino bintu ko ari 10 harimo ibitapfa gushoboka yuko Perezida Zelensky yahita yemera kubyubahiriza niza ku matwi yawe hanyuma tubashe tujyane mbigusobanurire. Ministeri y'ingabo yavuze ko yiteguye guhita ihagarika iyi ntambara ya Ukraine ariko mbavuga ibintu 10 bigomba kugenderwaho kugira ngo Ukraine intambara yabo ibashe guhagarara. Uburusiya bwayisoje kuva mu kwezi kwa kabiri itariki 24 kugeza n'uyu munsi imbunda zikiri kubwejagura hano mu gihugu cya Ukraine. Nyumviriza rero niba wamaze kuntega amatwi ubyumve. Uburusiya buragira buti ku ngingo yabo ya mbere ikintu cya mbere ngo niba Perezida Zelensky yifuza ko iyi ntambara yahagarara mbere na mbere abwira abasirikare be bashira imbunda hasi ntihagire uwongera gufata imbunda arasa mu basirikare b'Abarusiya. Icyo ni kimwe. Icya kabiri yavuze ko bifuza kugira ngo bo bonyine ubwabo babanze bandike ibaruwa bari gusaba imbabazi igihugu cy'Uburusiya yuko bababujije kuzagerageza kwinjira mu muryango wa OTAN ariko biza kuba iby'ubusa batangira guhembera bashaka kubyinjiramo. Ibyo ni icya kabiri. Gatatu ni ukutagerageza kuba bakongera gutekereza intara enye bamaze gufata ko ari izabo. Iyi ni intara ya Kherson ndetse na Zaporizhia, Donetsk na Luhansk. Izi ngizi ngo niba bumva bashaka ko intambara irangira ntibazongere kuzitekerezaho ko zikiri za Ukraine. Ingingo ya kane iragira iti ntabwo bifuza yuko bongera kumva abazungu bari kohereza imbunda mu gihugu cya Ukraine uhereye kuri Amerika ugakomeza mu Budage, Ubwongereza. Aba bose ni abaterankunga b'iyi ntambara ariko cyane cyane bafasha Perezida Zelensky kumuha ibirwanisho ngo abashe guhashya Umurusiya. Icyo ni icya kane. Hanyuma icya gatanu ni nacyo gikomeye cyane ariko wakumva Umurusiya arimo abivuga yahita agira ngo yenda niwe uyobora igihugu cya Ukraine. Aho yageze akavuga ati turifuza yuko nanone mwandika ibaruwa murimo muvuga yuko tubasabye imbabazi kugira ngo ku bintu byose Ukraine yagiye ikora bigatuma Uburusiya bwabasha kwinjira muri iyi ntambara. Ati bandika ibaruwa badusaba imbabazi noneho ubundi natwe aho ngaho tuzatangira kumva yuko bamaze kwemera ko bamaze gutsindwa tugende tugabanya ibyo gukora
gukomeza tubagabaho ibitero. Uburusiya nanone bwongeye buravuga buti turashaka ko Ukraine yandika ibaruwa ivuga ko umuturage wese w'Uburusiya utuye muri Ukraine atazongera gutotezwa igihe icyo ari cyo cyose yakongera gutotezwa. Ubwo murabyumva, Uburusiya buzongera bugaruke bwongere bubarase. Ngira ngo murabyumvise, sinavuga izi ngingo zose uko ziri icumi, ndumva nahagararira gatoya aho ngaho. Wowe icyo ugomba kumenya, ibyo ni byo bintu by'ingenzi. Muri bimwe bya mbere, Vladimir Putin yagize ati niba mwumva mushaka ko intambara ihagarara mubanze mwubahirize ibyo ngibyo. Wakumva Vladimir Putin ategeka Zelensky nk'uko nguko, wakwibaza uti se araza kubyemera cyangwa ntabyo ari bwemere? Wowe warabyumva ute? Ujye muri comment hanyuma uze gusiga igitekerezo cyawe ukurikije na bimwe mu bintu mbona bikomeye cyane. Perezida Zelensky adashobora gupfa kwemera kuba yavuga ngo yahara intara enye harimo Kherson, Zaporizhia, Donetsk ndetse na Luhansk, zose ngo ntibazongere kuzitekerezaho ko zikiri za Ukraine. Ikindi cya kabiri, kwandika ibaruwa bari gusaba imbabazi Uburusiya. Ibyo ni bimwe mu bintu Uburusiya bwahagazeho bugaragaza yuko bwifuza kugira ngo noneho buhagarike intambara, ariko Perezida Zelensky yamaze kubemerera yuko atazongera guhembera ari gushaka kwinjira mu muryango wa OTAN. Bimaze kugenda bigaragara yuko Uburusiya bwakoze ibishoboka byose kugira ngo bugaragaze ko bwifuza imishyikirano ndetse na Ukraine, ariko Ukraine nayo yagiye igira abantu b'abaterankunga bayo nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubufaransa, Ubudage, Abongereza batabikozwa, ari nabo no kugeza uyu munsi bakomeza babwira Perezida Zelensky ko adashobora kwemera kuba yajya mu mishyikirano ndetse na Vladimir Putin. Ubu rero niho bigeze, ariko ibi byose yavuze ko bifuza ko ari byo byakorwa, ndakurahiye Perezida Zelensky simpamya ko yashobora kubyemera yuko ibi byose yabikora kugira ngo intambara ihagarare. Uretse n'ibi, dutegereje kumva Leta Zunze Ubumwe za Amerika niramuka yumvise ibyo Uburusiya busaba, buriya nibo baza kufata umwanya bakongera kugira icyo babasha kubivugaho, noneho bakabona gusubiza Vladimir Putin, kuko Perezida Zelensky kenshi ntabwo ajya apfa gusubiza aba bagabo atabanje kuganira na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ngayo nguko rero, ngira ngo murabyumva, yo nayo twari tuyabonye ari makera hano ku mbuga nkoranyambaga, cyane ko yari yananditswe n'ikinyamakuru cya moscow.com. noneho iyi nkuru bayishyira hanze bagaragaza ibyo bifuza kugira ngo iyi ntambara ya Ukraine ibashe guhagarara. Nizere ko mwese mwamaze kubyumva ukuntu bimeze. Reka nkwibutse ya nomero ya wa muganga wa gakondo kugira ngo niba ufite ikibazo ushaka kugira ngo akuvure. Narababwiye nti nimutarate indwara zanyu nta munsi n'umwe muzakira. Mubaho ngaho murwaye mubabaye, ntimube mushobora kuba mwatinyuka ngo mubaze abantu ngo ndababara habakuvure. Gira vuba, andika vuba iyi nomero hanyuma uzamuvugishe kuri WhatsApp na call, byose birashoboka. 07 82 22 68 56 56. Muvugishe, ushobora kuba waragumiwe wishakira umugabo uvuga uti yenda mbona abagabo nababona tukatandukana bikiri nk'ako kanya mugahita mushwana. Izo ni inyatsi za karande, ibyo byose arabivura. Hanyuma ushobora no kubura n'umugabo, yewe mu buriri byaranze neza neza neza, uri aho ngaho ugeraho isegonda bikahita birangiriraho. Narabibabwiye kenshi, mugomba kwivuza ejo ingo zanyu ntizigasenyuke muri ayo ngayo mutinya kuvuga. Ca kuri iyo telefone umuvugishe hanyuma agukemurire ibibazo. Reka tugaruke mu kanya, ntuge kure, guma kuri Paparazzi hanyuma tugumane mu makuru.